musa tugiye twubahana mu biganiro nk'ibi ngibi kandi tukabigirira miniya nziza tugamije gushimisha imana gusa dore ko dufite korani nta mpamvu yo kuvuga amagambo yanjye cyangwa ari runaka dufite na hadithi inshallah reka twihute umuntu yifuje ko twaganira n'uwuhe mudamu ibyo twavuze byo mu ngo binakora no ku basore ba kiyisilamu umusore akaba yakubwiye ati shenge sinitayari kurongora ndareba nkibaza warongora uwuhe wareka uwuhe wamukura he nabivuyemo icya mbere navuga ku batararongora kuko iri darasa riribanda ku bari mu ngo abamaze kugera mu ngo noneho ariko abamaze kugera mu ngo ibyo turi buvuge baba barabiteguranwe mbere y'uko bashingizwa umugore wakubera mwiza ntabwo biza gusa automatic ngo bitabye kubita hari aho ni ibintu aba yarakuranye bitewe naho yakuriye mu ncamake rero uwagiriye ibibazo by'aho yarambagiza n'iki n'iki abamenyi n'abahanga n'abafite ubuzima bamaze gutoranya bagiriye umuntu inama washaka gushaka umugeni najya kurambagiza urugo muri rusange nyine narambagize se w'umwana na nyina na ba nyirasenge n'abana banza barebe yitonze arebe uburyo bavuga arebe uburyo baganira arebe uburyo babanye n'abandi kuko uko abantu bakunda kuzungurana hagati yabo ibyiza iyo babana cyane ni nako rimwe na rimwe bazungurana ibibi iyo babana cyane kuri hadisi y'umwami imana muhammadin sallallahu alayhi wa sallam igihe yatubwiraga ngo mathalu aljalisu salihi wa su yatanze urugero rw'umuntu ukunda kujyana n'umuntu mwiza n'ukunda kujyana n'umuntu mubi atwereka yuko ukunda kujyana n'umuntu mwiza niho kugira n'umuntu ukunda kwitera amarashi runaka nawe hari igihe yaguhumuraho n'umuntu mubi ni nk'umuntu mu bintu by'imyotsi hari igihe imyotsi ihumura nabi mwaba mukunda kugendana nawe ukaba yaguhumuriraho nabi aho ngaho yatwerekaga yuko umuntu cyane cyane mu gihe utarashaka umukobwa dore ko aba atari umugore wawe rambagiza famiye yarabajijwe umwe mu bamenyi natange sifa natange ibyo umuntu yareba kugira ngo amenye yuko afite umugore mwiza yani yamaze kumwinjiza mu rugo natange ibimenyetso byagaragaza yuko umudamu ari umudamu mwiza hari ibimenyetso hafi 20 nandi kwandika mu bitabo mu mwanya berekanye yuko umunsi uzabona yuko ufite uyu mudamu ufite ibimenyetso uzamenye yuko insha Allahu ta'ala ufite umugore mwiza icya mbere kizakwereka umugore mwiza mu gihe wamaze kumugeza mu rugo hiya lati turdi rabbaha ni wa mugore uzamubona ashishika iteka ryose iwawe mu rugo no kuba yashimisha umuremyi we subhanahu wa ta'ala iyi ni sifa ya mbere bigoye cyane kuyibona ku badamu dufite mu ngo zacu umudamu uzabona ashishika iteka ryose ngo ashimishe Allah bimana ahangaha hakubiyemo ibintu byinshi cyane bayisilamu hakubiyemo ibintu byinshi cyane gushimisha Allah ariko numubona ukabona gusara atari ukumwinginga ukabona abana kuba yabakarabya muri wikendi ngo bajye kwiga korani cyangwa umwarimu ubigisha korani uburyo amutegura n'uburyo amwicaza n'uburyo amuhemba n'uburyo amuvugira n'ibindi byinshi tuzi Allah akunda uzabona bifitemo muri kamere ye uzamenye yuko ufite umugore mwiza sifa ya kabiri yatubwiye byose bifite amadalili ntagiye nzana sarada ariko amadalili yarahari aho Allah abwira abadamu atu'ina Allah wa rasula surat al-ahzab n'andi masura mwa badamu mwe niba mushaka kuba abadamu beza nimwumvire Allah n'intumwa ye sifa ya kabiri wamenyeraho umudamu mwiza tuzalil lizawujiha akunda kwicisha bugufi ku mugabo we akunda kwicisha bugufi ku mugabo we
ntabwo akunda kuzamuka ku mugabo we. Namunsi dufite umutihani kwicisha bugufi ku badamu biri kuba bikeya abayisilamu, kwicisha bugufi ku badamu biri kuba bikeya. Umudamu ima hari ubwiza yibitseho, cyangwa se hari umutungo yavanye iwabo, cyangwa se uri iwabo yibitseho, cyangwa se hari famiye, hari basaza be, hari yibitseho bahambaye hambaye. Kwicisha bugufi cyane cyane kuwo badahuye batangana muri iyi minsi biri kugorana. Watekereza ibyo akabipanga, akakora planning, akakora bije, hakaba hari abandi badamu bamugira inama, yabona ko biri kunyura mu bwenge, akavuga ati mwene mwebwe bazima, akaba atari tayari kwicisha bugufi ku by'umugabo yamubwira. Umudamu roza abona uri tayari, ndi tayari. Bimana twatanga urugero nka Khadija abayisilamu. Khadija ibibara bimenye bari babizi. Khadija yarongowe afite amafaranga menshi n'imitungo myinshi, ariko kubera ko azi ko asli y'umudamu ari ukwicisha bugufi ku mugabo we, yaramubwiye ati mutware wanjye, iyi mitungo yanjye n'ibyanjye byose ngomba kwicisha bugufi njyewe n'ibyanjye kuri wewe, akaba ariho bigenzura. Ariko tekereza muri iyi minsi ujye kurongora umudamu, weho umushahara wawe ni 200,000 kuri konte ye hariho 50,000,000 konte gusa broke ziraho ngaho, waramuzanye ima yazukuye iwabo cyangwa se yarize cyangwa se hari ubundi buryo yabonye. Allah yaruzuku manyasha bighayri hisab. Tekereza muri hali no munsi wewe umushahara wawe ni 50,000 cyangwa se 200,000 biravamo amadepanse yose, uwe konte brokeye amafaranga adakoresha ni 50,000,000, ubwo ayabona buri kwezi nangahe? Ibaze uyu azicisha bugufi kwe, keretse naba yaramenye icya mbere, niba ariho kugira ngo ashimishe Allah. Kuko mu kubaha umugabo no mu kwicisha bugufi ku mugabo harimo gushimisha Allah, naba yaramenye icya mbere bizakunda. Ariko Uwisilamu mu gihe iki cya mbere kitari cyamenyekana, twere kuvuga ngo abadamu bacu bazicisha bugufi kuri twebwe. Icya kabiri banditse bavuga yuko areberaho umudamu wamaze gushira mu rugo akaba ari umudamu mwiza, la tufariqu baytaha, ntabwo agira umuco wo gukunda gusohoka cyane mu rugo iwe. Icyo kindi maze kugikora experience yo gatoya, abantu ba Islam abadamu bakunda kwigendera, uzagicunge bakunda gupanga utuntu. Hari inama ya indi 100,000 nayo ni kwa gatandatu ubwo aragiye. Hari wa mudamu ku cyumweru baravuze ngo tuzamusura mu ishyirahamwe, aragiye ku cyumweru byashyirahamwe ry'abafunga ku wa mbere no ku wa kane, kuri ku wa mbere tugeze aragiye ku wa kabiri babandi b'igisomo, yani ahora mu mabije buri munsi, nta mwanya afite kwicaraho. Ibindi kubabwira hari ama aya njye ntari gusoma, hari aya waqarna fi buyuti kunna, Allah ari kugira inama abadamu, yani bije zabo zose n'ibyabo byose byakabaye byiza bagiye bikorera hehe? Mu ngo zabo. Yani aba ministeri y'abadamu igikunda gukorera cyane hehe? Mu rugo cyane. Waqarna fi buyuti kunna, n'amadili y'abagabo yakunda gukora iki? Gusohoka. Imana tiburika li hadhihi al-umma fi bukuriha, abagabo b'iyi umma Allah yabashiriye baraka mu gusohoka mu gitondo bagiye gushaka riziki. Qur'an itabadamu wagume hehe? Byakabaye byiza, niba nta mpamvu zihambaye, yani ni byiza. Allah ari kubagira inama gusohoka, barasohoka nta kibazo kirimo, ariko ntabwo ari byiza ko umudamu ahora mu mabije yo kugendagenda, kubera ko Allah hari gahunda yamuzaniye ikomeye, ariyo gahunda y'abana. Burya ministeri ntabwo uyobora utayitayeho, utakoze plan, utakoze ndi gushaka iki, ndi kugera kuki. Burya abana ahanini ibyo bakora n'imico yabo ahanini iva kuri ba nyina. Rero iyo babuze ba nyina, niyo musanga muri misi b'Isilamu umwana ari kugeza mu myaka 10, 11, 11 kuko nta mubyeyi yigeze abona kumuba hafi akifatira umwanzuro w'uburyo agomba kugenda ubuzima bwe. Kabifatira guhera umwana akabisa mu muhanda ukamukanga akagukanga, aho yagenda gake muzehe, genda gake muzehe, ibyo bice ntabwo byabagaho. Ariko umwana impamvu kubyenga ngo genda gake muzehe, ntabwo mama hari amubyenga ntabwo ari kureba abigenza n'abantu bakuru.
njye nibuka kera hari giye baduhamagara ngo tujye gusangira n'abasaza mukecura gahita kwibira ibanga tutapima gukora ku nyama abana peti inyama utegereze bakora iki usifanyerere ukaje hari yamaze kumva iryo banga ariko muri misa ari mu byira yagiye ngemba byiye abadamu batanga impamvu zihoraho udafite uburyo wahagarika wewe nyana guhaya urugero arakubyira manama akubyira gusurana akubyira umwito akubyira iki usanga icyumwe cyose afite gahunda zo gusohoka mu rugo noneho babandi bakora bo tube tubihoreye gatoya kubera ko urumva bo nyine nura kubyumva nyine nuzi turasobanura iki nibizi ko ajya kuzana riziki uramubyira ngo aguye mu rugo arikumubyira iki icyo cyumvikana kandi ikindi bayisilamu kiri gusaba Allah bayisilamu ngewe buriya hari icyo nemera kimwe mu buzima kandi ugifite Allah azamufungurira azamuha baraka ntitukajye dukunda kujya impaka cyane cyane ku bintu bya tabaraka wa taala niba Allah avuze ngo abadamu iyo ayi kabiri iri muri Qur'an kuki tugiye gutera impaka kwerekana yuko umudamu nawe agomba gusohoka nawe ni njye simbyanze umudamu yakora mu gihe atabangamiye ubuyisilamu cyangwa se ngo we yibangamire kuba yasenya urugo rwe kuba hakaba hari impamvu wenda umugabo ntawuhari cyangwa se hari ibindi abana baramukeneye n'iki ibyo n'irindi somo ariko iyo haje inama nk'iyingiyo Allah kwereka yuko umudamu byakabaye byiza umva kuntu Allah avuze ngo waqarna fi buyutikun yaravuze ngo fi buyutihim ubundi ingo ni iz'abandi ariko Allah muri aya zishyize abandi kubera iki se nuko niho habo niho urugo nubwo ariko Allah muri aya twise ngo ni urugo rw'umudamu ni gake cyane Allah yavuze ingo azitirira abagabo uzasoma amaya yavuga ingo ni gake cyane na aya yitalaka aya yitalaka ugiye kumwirukana Allah aravuga ati wala ntimuzabasohore mu ngo zabo ugiye kumwitalaka ariko Allah urugo aracyadwita urwande rw'umudamu kubera ko yari ntihakunda kuba usanga duteza rimwe na rimwe minakashati urabona twese sawa mwese musohoke ibyo uzavanamo nyine nawe urabizi nyine icyo cyari cya kangahe icya kane tuswali khamsaha umudamu akunda mwiza wagiye mu rugo akaba ari mwiza akunda kuba afite gahunda y'isaha z'eshanu mwayimana ivuga ibituruganira muri hadisi nagiye mbibonamo إذا صلت المرأة خمسها ومدام الناس ساري صلاة شانو وصام شهرها وصامت شهرها أقفونغا وكويزكو رمضان وأطاعت زوجها يا رانجزا كونفرا أمغاووي الله زم جري يوم القيامة نجرا مميريان ويجرو أمناني وترني موشاك فاني السلام نمس علي سؤالك ودامو الله أعلم الله نمبيز يا أخي aje turi kwiga ahangaha kubera kuvuga gusa ngo turangirize aha hari ikibazo gihari abayisilamu kimwe amawayiza abantu barayumva mashallah n'iki n'iki ariko kuki tutari abahanga buriya uzareba abazungu hari ibintu bakunda gukora ngo ubushakashatsi umuzungu ashobora gusoma igitabo cya mugenzi we akagikunda akagenda kugikorera ubushakashatsi kugira agire ibyo atunganya niba arasubira avuze ngo umudamu uzasare sale ze cyane abadamu basari sala z'abishanu mwezi mungu ni ubazi ushobora kubana n'abadamu b'abisilamu mu rugo mu rupango niba ari ikhilasi cyane ntube yamubona tawaje ntube yamubona ngo umusala ntube yamubona ngo korani ntube yamubona ngo iki ukaba utapima kumubona la hawla wala quwata illa billah ndi kubabyira nubona ufite uru rugero uzavuga mfite umudamu ibi turi kuvuga ahangaha nuwo n'umudamu alfajiri yabyutse ari tayari azura ari tayari ari kwibutsa abana al'asr ari tayari maghrib al'isha ari tayari she ndakurahiye na rasul yarabivuze sallallahu alayhi wa sallam abadamu bafite ikibazo cyo gukereza isala zabo bafite icyo kibazo kandi aguye impamvu azana ya adhuri hari igihe batangiye ari gusonga kawunga kuyisonga ngiratinda anijya kugira ngirageza saa munani ngamakoma n'iki usimambiye mambo ya sala abantu
ubwo l'asri hari gihe yinjiramo ngagiye gutera ipasi ngo murasohoka ikindi kandi uvuye gusari she ugasanga ni imirimo itagirangira meze nka computer kugeza kuri layishayi nta mwanya yigeze abona wo gusari turi kureba ingo za urwo rwa kisla icya gatandatu twihutira kandi gusobanura cyane ko ari indisomo ndihari reka ngende sarda inshallah kandi gusobanura cyane wala tukhrij sirraha kizakwereka umudamu mwiza mu rugo ntabwo amabanga y'urugo akunda kuyasohora wageze gutyo umusitaraho ejo waje ufite ikibazo hari aibu yakubonyeho ejo hari umuntu wo kwishuza nabi aranagutuka ubwo sikoro bwanyu ni kimudamu ari kubyumva iyi nibanga rikomeye cyane ry'urugo biba bibi byumvisha handi ukabyumva iwabo ngo basi n'umugabo mwanshingiye bana esikoro mtupu ibaze umugore mubana mu rugo ngamabanga y'urugo akora iki twari gusobanura cyane hari ingero nyinshi ikindi bavuze wala yura minha na'alaha yani inkweto yambaye yani bavuze noneho kubigaragara ku myambarire baravuga ngo n'inkweto wamuguriye yambaye ntiyakwifuza ko hari abandi bagabo bazireba ni ukuvuga ngo imitako ye afite umudamu uzakuri ku mudamu mwiza niwe umufite koko azashishikazwa azashishikara no kuba imitako ye yewe n'inkweto aba ari weho wenyine ububizi ko muri iyi minsi byose bishyira hanze ikindi la yusma usautaha iyo ari iwe mu rugo ntabwo akunda kuzamura amajwi ye ku baturanyi yani ijwi rye rihora rikoze iki riri hasi umudamu mwiza ntabwo ari ba badamu usanga hari abadamu bafite ingeso ari muri urupangu hagati hari urupangu akaganira n'abantu bari mu rupangu rwa gatatu kaga filime bakamusubiza kaga Tanzania twarakabonye yani anauzi watu huku na huku umudamu mwiza wa wundi wa kiislamu ijwi rye rihora riri hehe hasi baravuze ngo wala yurafu wasfaha imiterere ye ntabwo abandi bagabo bayizi ni muremure arabyibushe afite amaso azi kuyarembuza imisatsi ye ari ukuntu ayisokoza sinzi afite igituza gutya na gutya isheneze ni za diyama ntabwo iyo miterere abantu bayizi izwi n'umugabo we ni umudamu mwiza ufite sifa nziza baravuze ngo al'aziza tu fi qawmiha kizakwere kundi umudamu mwiza ni umudamu ahatuye bamuha icyubahiro tutuntu nyaboneka mutwandika ahantu twandika ahantu ahatuye qawm ahatuye agace arimo baramwubaha aziza baramwubaha ahatuye abantu arimo baramwubaha muzi impamvu bamwubaha adhalila fi nafsiha we ubwe inema Allah yamuhaye ntazibiratanaho yicisha bugufi ubwe kubwe afite umugabo afite imodoka yicisha bugufi afite famiye ifite amafaranga yicisha bugufi ni mwiza cyane ntabirata lazima abantu bamwubahe bose bamutunga intoki uriya mudamu mashallah kabisa uriya mugabo yarongoye kubera iki we ubwe ntabwo afite kiburi abadamu no munsi umugabo aramuhahira agakora iki akajya amurebera muri za filime akazimanura gutya akamureba iyo abaturanyi bazi kubikorera umugabo ntabwo bagukunda abati ingo ziragwira ruriya rwo nihatari ariko baratubwiye ngo umudamu uzagira icyubahiro mu bantu be ni wa wundi we ubwe uzicisha bugufi ikindi kizakwereka umudamu mwiza baravuze ngo fifirashiha
mushbi'atun ghaniya au ghaniya, ngo mu gitanda uko azagusanga umeze niba utarwaye yani imbaraga zawe. Tumwe na Islam, imbaraga z'umugabo zizajya zimushimisha hage mu gitanda. Abarongoye bari kubyumva abantu, kuna sana kujaga uko taabani, wala ndio vile Mwenyezi Mungu alikuumba bwana. Kifanya mara pili ni usingizi mtupu. Kwa watu wako hivyo. Sasa mudamu mwiza haitaki fujo, aba yarakumenye. Mugabo wanje ni hivi, eh nubwo wakora iki hata utiye TV bikombe bingahe ni hivi tu hazi. Akakwereka yuko hazi. Jazakallahu khaira, jazakallahu khaira. Eba alhamdulillah, Allah kongeye leo umejaribu, shukran. Ibi ngibi no munsi ingo zabisenye. No munsi abagabo chakula wanakula aya mavuta yahangaha, izi bruchete zahanga kuna sazi naribu mambo kule chini. Unasikiza bana? Mkianza kitendo hata ya kwanza unaimaliza ni la ilaha illa Muhammada. Unakutana madamu anaanza kukulaani. Sasa ariko ndararongoye kweli. Uyu ni bwana kweli, uyu ni umugabo. Sasa wa mudamu mwiza amenya kino kintu agahaga agakoresha ibyo ashoboye byose. Ari isomero zikubaza hanga bavuga ati ngo hari abagabo bakora kiriya gikorwa ariko bagakora vuba vuba, iki niki sawa bibya bibaye by'urwayi wajya kubitera bakuvura bakora iki, ariko bibaye bya kamere indwara yabyo ni umudamu kwishiramo urukundo rwinshi kuri weho mbere yuko ibyawe birangira akagerageza gwa rukundo ruzamuke nawe. Ariko inshallah icyo nashaka kuvuga abayisilamu, ntabwo umudamu mwiza agira za shahawa zirenze kugeza igihe agukalifishije. Uno munsi abantu bya binini by'ifarasi biraza kubamerera nabi, watu watakufa abantu bazirukana. Hari igihe muzabona abantu bazamutse nk'ifarasi sababu babinywa buri kanya ba abadamu barabatesheje sababu gani hawashibi tabwo bahaga abantu. Umudamu yero mwiza arakumenya akamenya imbaraga zawe akakwereka yuko yahaze ntundi mugabo ashaka. Azwara kuvuga ibintu byinshi wa Islam, hari abadamu badahaga numi baranga bakunda kureba ya mafilme y'urukoza soni afati ngiye nari umwe baseka ni filme muri izi filme zikamwangiza hehe. Ariko umudamu haga ntamvye kureba ziriya filme ntamvye mayataje fite umugabo araza mukorera ibyo yamwishizemo yaramukunze. Baislamu uza wanafita badamu haba ngaba aje afuka mashimi al-tabaraka wa ta'ala. Kuko haru kureba chane chane niyo wenda wajize ama hizwe mache ukamurongo ratari isuji agatangira kujya gucurira. Ariko mugabo ndamuzi nzi ibyo yakoze ibaze. Wicara mu gitanda ukajya wireba ukazunguza umutwe. Hey! Umudamu tangiye kubyo atabagabo barahari uragiye wose bakini kweli mimi kweli. Ngo mwana wume kweli na mimi kweli. Nende umugabo. Ahanga haya bibanga rikomeye umudamu wakiri imbaraga zawe zikajya zimuhaza akabikwereka kihangana tagucurira abandi bagabo ni umudamu mwiza. Twakomeje. Wali waladiha murdi'a haniya. Umudamu mwiza agirira abana be bari kwibera impuwe agashishikara no kuba hibere. Harabadamu n'umusi bataka icyonzo. Ngo mudamu mwiza ashishikara no konsa abana, abana be ashishikara. N'umusi arege usanga umwana w'umwaka amezi icyenda n'uwo mukozi bari gutelefona gusa. Alo, alo. Margarita, wamuhaye amata, inamuhaye amabuja, nza gukorera keya urakoze cyane. Ejo wamuhaye amata, wamuhaye amata kefe. Umudamu mwiza nuzabona ashishikaye ku bana bawe abahibere. Bayisilamu muri masiyanse ibere cyane cyane nibura ry'amezi atandatu ni umuti ku mwana. Amashereka umwana yonka y'amezi atandatu ni umuti, reka ndere kubijyamo cyane ariko ni umuti. Kandi umwana konka Allah twibibanga ngo mubonse amezi imyaka ibiri. Wali walidatu yurdu'na awladahunna hawlayn kamilayn liman arada an yatima radaa. Bonsa abana babo imyaka ingahe? Ibiri. Harimo ibanga rikomeye muri iyi minsi imyaka ibiri abadamu bari kuyihanganira ni bakeya cyane
abana bari kujyana ku matama amaserake n'am amezi atandatu wa muhaserake wa mukora iki ariko ryabera ribone abayislamu umudamu rero udafite umuco wo gukunda konsa abana be ntabwo ari umudamu mwiza baravuze ngo bayituha jannatum daniya umudamu mwiza ni wa mudamu umugabo we azifuza kuba ari mu rugo iwe yani umusaho nyumugabo ukunda kuba ari iwe nawe avuye ku kazi ari husagiye iwe iyo ari iwe yumva yishimye bamuzanira icyayi bateguye imyenda ye bayitegura neza ahangaho uzamenya yuko uyu mudamu umugabo ukunda kwihutiriwe ari umudamu mwiza inwajadat min zawjiha khayran shakarat umudamu mwiza nagira icyiza abona ku mugabo we niyo cyaba gitoya afite umuco wo gushima umudamu n'umubona uzamye afite umudamu mwiza nihagira icyiza abona ku mugabo we niyo cyaba gitoya azashima bitari bya bindi bayisilamu umugabo muzimizi turimo unyuze ku musigiti imam araguhamagaye ebanyambona nawe uri umusilamu mwiza fata bino bibiri bibiri by'inyama ariko ko bijyana mu rugo ku munsi wo kubaga ukagenda wishimye unasikia ibiro bibiri by'inyama alhamdulillah leo mambo ni mazuri wamara kumuhamagara mama fulani eva durakarizi kimbonye yafungura ubusingizi inyama turazirisha amabuye umvije ijambo ryambera ku byiye nta tomati nta bitunguru ngo nawe bitekure umugabo hakuna jazakallahu khaira wakoze kutuzanira izi nyama ntaza aho uzivanye ntaza uko bigenze ngo nawe rero ngo urahashye ngo nta makara nta ki ndafata amenyo yanjye bayo nshira hasi bishye ntabwo azizi nyama n'uburyo nawe uzibonye ntabwo abizi yagatekereje kwanza kuba zinaje ari umudamu mwiza yanatogosa afite imana n'umudamu mwiza yavuga ati ziraze abana baramaze kabiri yanatogosa ariko muri iminsi Allahu a'lam ngiyabonye gice niyo cyaba gice cyiza kumugabo aramushimira abayisilamu bitwara bibuze rimwe na rimwe ugasanga bitwarwa n'abazungu ariko ni ibyacu muzungu muha akantu gatoya thank you very much sinzi merci beaucoup aho twebwe umuzana ibiro by'inyama atangiye kubyanga ngo niba arazitekesha amenyo ye niba azitekesha iki umutwe nawe urakurya abantu unasikiye kicwayi wa in ra'at minhu sharran sabarat iyahuye n'ikibi kimubabaje ku mugabo arihangana abayisilamu hari abadamu badafite subira ahora mu manza ahamagara abasaza be ahamagara se ise ahamagara nde buri munsi buri munsi njye ntabwo ari umugabo mwakingiye kuva nazo ntarangurira imyenda ngeje undi maze iminsi ngibishyimbo buri munsi ahora uyu mudamu ntabwo ari mwiza twagiye twakomeje ikindi kizakwereka umudamu mwiza indakhala alayha sarat wa tabassamat ngo ni wa mudamu umugabo we iyo yinjiye yari yamubuzi yagiye ku kazi yagiye safari iyaje ubona umudamu yishimye akanamwenyura iyo umugabo waje ahaje arishima mashallah nakubuze hari abagabo batazi telefone z'abadamu babo kandi ayifite ntiyamuhamagara alo sheri uraza gihe kiwurihe nakazi gashya karataha nagenda igihe atahira nakavuze isi arabazanye iki umunsi uzabona winjira mu rugo madamu bikaba bisanzwe ujye umenya ko hari ikibazo ariko umunsi winjiye kubona madamu arashishikaye nguhe iki uranywa amata uranywa nguhe amazi ndishimye kubona mu kiganda niho dusigaye tubiriya sense yo kuraba sebo niko bavuga sense yo kuraba ijambo twe turigira gakeya ndishimye kubona mu kinyarwanda aho njya nkunda kuryumva nice to meet you cyongereza kido kido ku bantu yani ndishimye kuba nkubonye kugira uryumve ku mudamu hapa ni magumu ariko ayo magambo meza kandi kubona kabisa arishimye ndishimye kubona uje amahoro mashallah amazi muri dushe yarimo iki n'iki akindi uraje wallahi dufite n'umutihani nari kuvuga ibintu byinshi ariko ni ukwihangana mudawupu ayo usanga nk'umudamu wa isilamu muri saro yaha uraje n'ibyuya nawe ukarizi ikiyo nda wakazanye rimwe na rimwe wahembwe surprise ndajya mu cyumba mwereke ugasanga ni muri paraboliki muzehe majuto aliki bampayi uzanye rizi kuri aho uri gukomanga niko n'umuntu arijijikaye hana ngwino cyangwa ubyihorere hana bari
ima kuri televiziyo cyangwa kuri kuri WhatsApp. Hodi salamu alaykum mufunguri raskosha iriya wala mtiani mufunguri bana mufunguri eh agufungurira madam Hajjat sangi nuko nanja eh ukaje kumva arugusigana nabana wenda bana babakobwa papa shakurya eh abariye kuri restaurant ariko bagaho muri minsi murabazi amunara لكن لدينا مسؤوليه جميله حزنات وتشوكت نيبو صوت سوجي سفر يجيك موسيغا اغاين دكارمي شايفنا مريكا وانا مانوكا وراجيك موسيزرى وانتم مبانغانو دريزان يشتغلوا اسلام وراجيك موسيزا جي ان جي سفاري جي موكازي دمرمي سيدي وكابونا جيزا ajiza gahinda tuzongera kubona kwera uzagaruka giye inshallah Allah azaguherekeze uzagaruka mahoro yari kumana ajiza gahinda rimwe niyo kaba yanarira emotions zikazamuka nyuma kufita umudamu ariko ari umudamu cyangwa uzagenda ejo atangiye gusaba maduro mana mbabarira agende vuba agafata message akoherereza eba ngo kigiye kugendara nzababyara igisohoka ntawambia pa message yagi umudamu zabona ugiye gusohoka ukabona arahangayitse ukabona arababaye ukabona yani agahinda karamwisha noneho bavuze ngo watasha wakat igihe uzamarayo akaba ashaka kongera kugaruka uzamenye ko ufite umudamu mwiza yakuba ku rugo wa in ghadaba minha tahammalat wa tahallamat baravuze ngo iyo umudamu mwiza umugabo ageze gucya akaba yamurakarira bitewe n'ubuzima barimo arihangana akanyerekana ko nta kibazo gihari ariko ari gusitara ku mudamu bano bacu y'imisi ikiyaga kigahaguruka yankubise yarankuyemo ijisho ariko se wagize ni umuntu yani uramurakaje yani cyose umugabo ararakaye hakaba hari icyo wenda yakora ashobora kugira gutya cyangwa iki ihangane mbabarire ntabwo ari njyewe abayisilamu abagabo baryoherwa n'abadamu basaba imbabazi byashiriye samahani mbabarire sinzongera yari umugabo ararakaye hanjye bine biryo kabisa Rasulu yaravuze ngo sinshaka kuvuga inenge z'ibyo ntabwo nshaka kubirya urarakaye umudamu akaza kubona nawe agize ikibazo kabisa mugabo wanjye suba ejo namuteke yarya nabi none umunsi bisamani mbabarire iki ni iki sinzongera binciyeho yari kubona impamvu ntiziri kurangira menye ko ngo ari mashallah ariko abigutekeye nabi yarangiza akakurusha n'agasuzuguru ukagera mu rugo imana ahangaha hari ikibazo ikindi kizamukwereka ngo iyo umugabo aziwe n'umudamu we byumvikanye abayisilamu wa in aqbalat alayhi ajabatuhu iyo umudamu ashaka kuzira umugabo uriya mugabo ashimishwa n'indoro y'umudamu we turiwe abayisilamu bimana umudamu uzi kwimakira ku mugabo we ariko zikwambara imyenda y'indani arabizi azi kwakira umugabo yani iyo umugabo mubonye nawe arishima umudamu ari umudamu mwiza ikintu kirango umudamu mwiza in ghaba an hafidhtahu iyo wa mugabo yagiye amurindira ibye murindira imitungo amurindira abana amurindira amabanga amurindira imyenda amurindira ibye aramuhifaze ngiye mubonyeho ayibu aramuhishira umudamu mwiza iyo abonye ku mugabo we ayibu akora iki aramwishira ntabwo amutanga bavandimwe b'abayisilamu aya ni makeya twabonye cyangwa se twagize amahirwe yo kubona ku mudamu mwiza dusaba Allah tabaraka wa taala yuko abadamu bacu n'abakobwa bacu yazabagira akabashira muri aba ngaba yewe akanarenza subhanahu wa ta'ala turimo n'abayisilamu.